ces 40 années de silence, parce que j'ai vécu une histoire d'amour avec un... N'imyaka 40 y'umutuzo no kuryumaho kubera ko nagize amateka y'urukundo n'umupadiri utaremeye kuva mu kazi ke karitari utaremeye kandi ku mubano wacu jya habona hari wegeze ubwira se wowe ntawe naranu icyo gihe cyose nta muntu numwe waruzi se w'abana banjye mufitanye abana bangahe batatu abana batatu iyi ni ingingo itamenyerewe cyangwa si imenyerewe ariko itavugwa cyane cyangwa ivugwa cyane ariko ivugirwa mu mfufu ubuzima bw'abagore n'abana bihaye Imana muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ubuzima bwabo imyumvire ya bamwe mu bapadiri bavuye mu bishuro bakagana ingo zabo n'abandi bakibirimo ariko babangamiwe n'icyitwa celibacy cyangwa ubugaragu ibyo mvuga muri iki kiganiro nabikuye mu gitabo cy'umunyamerika wahoze ari umupadiri muri kiliziya gatolika Albert Corte n'igitabo cyitwa Dilemma ndetse no muri documentaire ya Arte yitwa Les femmes des prêtres ihame ry'uko umusaseridoti agomba kuba hakora umurimo ritari ingaragu ntiryahoze mu bigombero ndakuka bya kiliziya gatolika y'i Roma hambere aha hari abashoboraga kuba abapadiri bari barashatse abagore icyakora mu gihe abagore babo bapfuye ntibyari byemewe kwishumbusha ngo bashake abandi ariko kuva mu kinyejana cya 12 ku bwa papa Gregoire wa 7 ibintu byaje guhinduka maze kuba umupadiri agomba kuba ari ingaragu bigirwa icyangombwa ngo akunde akora imirimo ye y'ibwiriza butumwa rya buri munsi ariko ibi ntabavuga ko ari ibyahishuwe n'imana cyangwa ko ari itegeko ry'imana ahubwo bivuga ko ibipapa Gregoire wa 7 yabikoreye impamvu zishingiye ku bukungu n'imitungo ibi kwari ukugira ngo hatagira umupadiri cyangwa undi wihaye imana ukoresha umutungo wa kiliziya mu nyungu z'umuryango we cyane nk'abana be cyangwa n'umugore we indi ngingo ariko isa n'igenekereje ko ari ukugira ngo umupadiri ahuze imana n'imirimo ya ritari imbere ya byose atavangiwe na shuguri z'urugo n'uburere bwamukomokaho nanone ariko hari n'abavuga ko kuba uwihaye imana yarinda apfa ari ingaragu ari isomo ryiza bagomba kwigira kuri Yezu Kristu imyemerere ya kiliziya gatolika yita umwana w'imana papa Benedigito wa 16 mu nyandiko yagize ati ni ukwiyemeza gukomeye kujya gusa no kwaranze ubuzima bwa Yezu Kristu umwana w'imana warinze yitanga igitambo ku musaraba akiri ingaragu ibi rero ni ugukurikira intambwe zaranze ubuzima bwa Yezu Kristu bwe kugeza avuye kuri isi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iyi myaka 2 yonyine abari abapadiri basaga 100 bikuye mu mirimo yabo banzura kubana byeruye n'abagore bakundanaga ariko ibyakumvikana muri piramide y'utuzu dutanu tugaragaza ibyangombwa nkenerwa mu buzima bw'umuntu muzima imibonano mpuzabitsina iza mu kazu ka mbere mu bikenewe mbere na mbere kurusha ibindi birimo n'ibiribwa no guhumeka n'ibyitwa les besoins vitaux ibi bisobanura neza ko mu gihe bafite amagara mazima abihaye imana nabo kugira umuryango n'isaso biri mu byabaneza ariko ihame ry'irikwi ry'umuhamagaro rikangarika abafunga iyo bigenze bitya niyo bamwe bananiwe kubumbatira isezerano usanga bafite amashami atazwi hirya no hino Jean-François Verny yari umupadiri muri paruwasi imwe mu Faransa yitabye uyu muhamagaro afite imyaka 28 y'amavuko nyuma yo kurangiza amashuri makuru mu by'ubwubatsi ariko yiyemerera neza ku isezerano ryo kuba ingaragu yariteshutseho nyuma y'imyaka 2 gusa ritangiye ubundi nyuma yaho atangira kuba inshuti nyanshuti ya Madame Michel Jean-François Verny niwe wari wasomye misa y'ubukwe bwa Michel ariko nyuma bakomeza kwibera inshuti z'akadasohoka ubuzima bwari bugoye nk'iri njyenyine ariko nyuma sinari nkirira muri kuva niziraga hano aho nitaga mu rugo rwanjye ruto nubwo ari kwa Michel ariko ubu ni umuryango wanjye Padiri Jean-François akimara kumva kwihisha bimugoye yabwiye padiri mukuru ko agiye gusanga uwihebeye padiri mukuru yamugira inama yo gusenga cyane akirukana ye moshya nyamara kuri iyo byasaga naho yitwa moshya yari yahindutse umwanzuro ndakuka no ku mugore we Michel rwari rwarabaye urukundo nk'urundi karakateye twahanaga gahunda yewe akajya namenyesha buri kantu kose agiye gukora akambwira ati ubu ngiye mu misa ngiye kubatiza tugahamagarana buri kanya rwari urukundo rwinshi gusa rubangamiwe n'akazi ke aya ni amateka y'urukundo arangira neza hari n'arangira nabi ubuzima bukaba bubi buziraherezo kuri bene aba bakundanye urwiriko rudashoboka nkimara kumubwira ko ntwite we yasabye kuyikuramo byihuse kubera ko we ntabwo yashakaga kuba papa w'umuryango ambwira ko utazigera abana nanjye
nuko ashaka kuguma kuba umupadiri. Usi cyo nanone ntari yumvisha. Nuburyo yise agenda atanansezeye. Cyangwa ngo asezere umuhungu we. Idusimbyumva. Je comprends pas. Kugeza mu burayi amatsinda y'abagore babyariwe nabihaye Imana amaze kuba menshi n'amatsinda agamije kubakura mu bwigunge baterwa n'ipfunwe ryo kubisoko icyaha cy'abasaseridoti kuri bo n'amahano bita paradox kuko umurimo wa ritari ni wo utuma bamenyana n'abapadiri ariko kandi ni na wo utuma batandukana no kuvuga ko ikibahuza ari nacyo kibatanya mais c'est du jour au lendemain oui et maintenant qu'est-ce que tu comptes faire toi abagore batandukanye bagize ayo matsinda kuba babana n'abihaye Imana bidakwiye kuba ikindego cyatuma abana babo babaho nk'imfubyi kandi base bariho ariko batuye mu mudugudu w'ibanga rikomeye ryo kuba ingaragu je vois pas où est le problème parce que gisimba na hari ikibazo kuko mu byukuri n'undi bakomeza gukora ibyo bagomba gukora gisimba ndi nzitizi ni nka warundi muryango w'abashakanye ni kimwe nuko umugabo ashobora kuba umuganga umucuruzi umugabo w'upadiri rero abakora akazi ko gusenga n'umwuga nk'uwundi n'ibisanzwe nyamara umuryango nk'uyu mugore avuga ntukunze kubaho ahubwo henshi ku mugabane w'uburayi iwihaye Imana byaye umwana asinya amasezerano yitwa protocole d'accord akuyemo ingingo zihita cyane ko kugira ibanga ise w'umwana ndetse n'ingano y'amafaranga agomba guhabwa umugore ngo akunda yemere kurera umwana wenyine nta watunze urutoki ngo amufashe ngo hatibanga ridaca mu myanya y'intoki J'ai jamais voulu signer ce protocole d'accord, j'étais pas d'accord. Sinigeze nifuza gusinya ayo masezerano kuko sinemeraga ibiyakubiyemo. Sinemeraga kubeshya no guhisha ukuri. Uko n'amaherezo umuhungu wanjye n'inshuti ze bazamenya nyuma. Imyumvire nk'iyibangamira ibanga ryera iyo umugore ashyize imbere umwanzuro uroroshye. Umupadiri wamubyariye yoherezwa mu bindi bice mu kindi gihugu cyangwa ku wundi mugabane akagoma kuba ingaragu naho umwana we n'umugore bagasigara iyo batuye mu mwijima w'ubwigunge ariko byanze bikunze nta twikinze ngo ahishe umwotsi umwana arashyira akamenya amateka akamenya umwirondoro Adrien est-ce que tu sais ce que fait ton papa dans la vie Et Adrien uzi cyo sakora akora no mupadiri numwe mu basenyera abantu mu misa bakabahuza n'Imana None se papa wawe ujye umubona kenshi Oya agahinda umwana Adrien afite ku giti cye ari na se wajya mu Roma nawe ni kafite kuko ni inshuro nk'umubyeyi yakiyibagiza umwana we kereka iyo babaye benshi nawe adashobotse agasigara bafata nk'abarenga nabyo ni gake cyane uretse abihaye Imana beruye bakava mu bishura bakabana n'abakunzi babo ari n'abandi babigumamo rwihishwa ntibagiye kureba urugingo rwabo urubavu gusa ariko aba ngaba ubuzima bw'ibanga n'urwikekwe ngo rubabere ikibazo gikomeye aho ntegetswe guhisha ibanga buri munsi by'ubuzima bwanjye kugira ngo ngumane urugo n'akazi kanjye ka ritari mbese biragoye bameze nabipe hashize imyaka ingahe utari ingaragu urebye hashize imyaka 15 ese wumva uba mu cyaha birumvikana ni icyaha kuri kiliziya kandi nanjye biramvuna mu mutwe kuko numva ncitse intege kuko nzi ibyo nkora gusa kuva nashaka umugore ubuzima buranyoroheye ayo ndeba abagore ubu mba numva ari abantu basanzwe nifuza ko umunsi umwe kiliziya yazareka abapadiri bakihitiramo ikibabereye mu gushaka abagore cyangwa gutanga igitambo cyo kuguma mu bugaragu ariko bose bagasobanurwa kimwe nk'abari mu murongo nyawo Jean-François Vernet muramwibuka wahoze mu padiri nyuma kawo umugabo wa Michel yakoze urugendo ruva mu mujyi wa Saint-Étienne mu Bufaransa yerekeza i Roma n'urugendo rw'amaze iminsi 151 buri munsi agendaga ibirometero 30 n'amaguru Nurugenda ageneye guha ubutumwa i Vatican ubutumwa bwerekana mu ruhonge mu bihaye Imana bategetswe kuguma mu bugaragu Bwana Vernet yari yagiye azi ku busabe bwe bwo kubonana n'umwe mu bayobozi b'i Vatican bwemewe ariko agezeyo quelqu'un du Vatican j'ai écrit pour discuter avec lui parce que j'ai écrit je suis prêtre et j'aimerais discuter avec un représentant du Vatican moi je voudrais parler de l'église bati wawe umupadiri cyangwa umukerarugendo gahunda yo kuvuga kuri iyo ngingo ufitaha nubwo ingingo y'ubugaragu celibacy i Vatican kuyivuga mu ruhame bisa n'ibihakanirwa kure byafatwa nko kugumura izuko batayizi cyangwa ngo bahangane nayo kuko niba wowe nanjye tubizi aho bireba babizi kuturusha ariko ibibazo bishamikiyeho umva uko bikemura bucece uyu ni umusanyine mu gihugu cy'ububirigi
c'est un prêtre. Bon, entretient une relation et qui vient. Un padre agize umubano wihariye akaza kambwira ati nakunze singishoboye kwihanganira kuba ingaragu. Tujya mu biganiro tugashaka uburyo uko umufasha. Adushaka uburyo yajya kure iyo yakunze. D'aller plus loin, d'être un peu éloigné de cette personne. Technique de l'éloignement. Kwigiza iyo wihaye Imana wakunze. Nyamara iyi technique ntakivuga ku bana babahombye kurerwa na base. Aba bagore bihaye Imana. Abana babo nabihaye Imana twumvise muri iki kiganiro nabo ku mugabane w'i Burayi ariko mu bihugu byose iki kibazo wakihasanga kuko n'abantu uyu munsi twibanze kuba i Burayi twanze kugera bugufi n'ahandi ku mpamvu z'igihe gito ibibazo tuvuze n'ubwigunge ariko hari n'umubare w'inda zikurwamo ngo isura y'ubunyangamugayo igumika yangane nyamara izo zari kuzavamo abana nka minisitiri w'intebe w'Ubwongereza Theresa May cyangwa chanceliere w'Ubudage Angela Merkel kuko aba ndetse n'ibindi bikomerezwa byinshi ku isi utakeka byabyawe n'abihaye Imana niba nawe urimo cyangwa uzi nka bene aba nkwifurije umunsi mwiza niransoreje ikiganiro umuntu n'isi cyanone nge nitwa Eugene Uwimana mbifurije mwese guhiga imihigo mubasha guhigura koko. Kann sich keiner richtig trauen, öffnet den Bann.